intumye ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeye, ni ibintu bidasanzwe, ibintu bivuzwe muri uku kwezi ni ibintu bidasanzwe. Ubutumwa Imana yampaye ntibusanzwe, buri wese agiye gukuramo ibye. Eliminati igiye gukora ku kwa Rwanda, kandi uku kwezi kwa gatatu kugiye kugorana cyane. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rero tugiye gutangira dusenga, n'ubusaza n'umukozi Imana Rupati. Tugiye gutangira dusenga Imana kugira ngo Imana mu ijuru tugire neza, kandi Imana mu ijuru iturengere. Uwiteka, uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ivuga kandi uri Imana ikora. Muri kano kanya turaguhamagaye kugira ngo wigaragaze kandi witsamurure, garagaze kunesha kwawe, garagaze icyubahiro cyawe, ugaragaze gukora kwawe mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware. Dore muri kano kanya, mwami wa Yesu Kristo, mweretse ugiye kumva ubutumwa, mwami wa Yesu, kugira ngo umugirire neza kandi umurengere, buri wese mu ruhande rw'umutabare, mwami ukuri Imana nziza kandi uri Imana y'urukundo. Ni mu izina Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware. Amen. Murakoze rero, tugiye kumva ijambo ry'Imana riboneka mu Bami ba kabiri ibice bitanu, kuva ku murongo waho wa munani kugeza ku murongo wa cumi na rimwe, wa cumi na gatanu. Umurongo wa munani aravuga ngo, nuko Elisa umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yashishimuye imyenda ye, amutuma ati, ni iki gitumye ushishimura imyenda yawe? Mureke ansange. Aramenya ko muri Isirayeli harimo umuhanuzi. Nuko Namani araza azana n'amafarasi ye n'amagare ye, ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa, aherako amutuma ati, genda wiyuhagire muri Yorodani karindwi, umubiri uzasubira uko wari uri, nawe uzaba uhumanutse. Namani abyumvise ararakara, arivumbura ati, nahoze ngira ngo ari busoke agarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye, arambarembye ibintu hejuru y'ibibembe ngo ankize. Mbese inzuzi za Damasiko, abana na Fapa niziruta ubwiza, amazi yose y'Ubwisirayeli sinabasha kuziyuhagiramo ngo mpumuke mpumanuke. Nuko arahindukira arigendera arakaye. Abagaragu be baramwegera baramubwira bati, dati yaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye, niba wagikoze mwaswe kukubwira ngo iyuhagire uhumanuke. Nuko aramanuka yibira muri Yorodani karindwi nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse. Uwo mwanya umubiri uhinduka nk'uw'umwana muto, arahumanuka. Hanyuma aragaruka n'abantu be bose kuri uwo muntu w'Imana, araza amuhagarara imbere aramubwira ati, noneho menye ko nta yindi mana iriho mu isi yose keretse muri Isirayeli, noneho ndakwinginze enda ingororano y'umugaragu wawe. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa mwana aravuze ngo, nuko Yesu umuntu w'Imana yumvise ko umwami w'Abisirayeli yashishimuye imyenda ye. Haleluya. Yari yumvise inkuru, uyu mwami wa Isirayeli Namani yari afite ikibazo cy'ibibembe, yari amerewe nabi cyane, yari arembye kandi yari afite ikibazo kimumereye kimukomere. Ngo nuko arangije yumva inkuru y'umugabo w'Imana witwa Elisa, uyu mugabo w'Imana yari afite imbaraga zikomeye, Imana yari yaramuhagurukije. Nuko arangije ngo umwami na managerayo yari yiteguye ko bagiye kumukoraho, yari yiteguye ko bagiye kumusengera, yari yiteguye ko bagiye kujya mu butayu kumusengera. Nagiye ngo umbwire ngo ahantu hose Imana yakora, nagira ngo mubwire ngo buri kintu cyose Imana yagikoresha. Ngo nuko aragije umuntu w'Imana ngo aramubwira ngo jya mu mazi ngo wibiremo karindwi, ngo numara kwiberamo karindwi urahumanuka. Imana yo mwijuru ishimwe cyane. Ngo amazi aribwira ngo, ese nahumanuka gute? Nahumanuka gute? Amazi yamumanura ate? Ko mfite amazi iwanjye nkaraba, ko iwanjye mfite inzuzi nakaraba, ko mfite za pisine nakaraba, kubera iki nakize? Nakizwa gute n'ayo ma? Ngo nuko arangije, Imana ishimwe cyane. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Ngo nuko arangije ngajya muri ngo abagaragu baramubwira ngo, mbese uriya buriya muntu w'Imana agutegetse kujya mu bavuzi ntiwari bujyeyo? Ngo natwe kugutegeka ngo ujye kwibira karindwi. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko arangije ngo yumvira ijambo ry'Uwiteka ngo ajya kwibira karindwi.
ngarangije ngarangye ngacibira uko yibira bikava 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 inshuro zirindwi zuruzura ngo maze arangije arahumanuka. Ndagira ngo nkubwire ngo iki Imana gutegeka gikore. Ni Imana nziza, ni Imana ishobora gukora, ni Imana ishobora kugira neza, ni Imana ishobora gukora byanze ikagutabara byanze ikakugira neza byanze. Imana yo mu ijuru ishimwe kandi Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Nuko rero uyu muntu w'Imana, Imana yo mu ijuru imugirira neza. Haleluya. Ngarangije ngamaze gukira nkajya kurebera Isa, ngaramubwira ngo namenye ko nta yindi Imana ikoretse yo muri Isirayeli, ngo namenye neza ko Imana ishobora byose ariyo muri Isirayeli, ngo namenye neza ko Imana igira neza ariyo muri Isirayeli. Imana yo mu ijuru tugire neza kandi Imana yo mu ijuru turengere. Nta yindi Imana ibasha gukora uretse Imana twizeye, nta yindi Imana ibasha kugira neza uretse Imana twizeye. Ndakubwiye ngo wowe urwaye, wowe unanijwe, wowe urushye, Imana yacu yakugira neza kandi Imana yacu yakugira neza ikakurengera. Anagira ngo rero utege amatwi iki kintu neza ngiye kukubwira. Tugiye mu gice cya gatatu cy'ikiganiro cyacu, aricyo nabazanyemo ubutumwa. Ubutumwa bw'ubwo nabazanye bavuga ngo musengere cyane ukwezi kwa gatandatu. Mbega musenge cyane kuko ndabona bikomeye muri uku kwezi. Uku kwezi kuraruhije. Ah, haleluya! Uku kwezi kurananije cyane. Ni ukwezi kuzabamo ibintu bidasanzwe. Ni ukwezi nahaweho ngo musenge cyane. Mukomeze musenge, muhamagara Imana. Mutabaze Imana. Muhamagaye Imana, mwambaze Imana. Kabiri aravuga ngo Illuminati igiye gukora ku karubanda. Illuminati igiye gukora ku karubanda. Twitumenyere ko Illuminati ikora yihishe. Igakora babikora babituma ku bagenti, ariko ubu ngubu none Illuminati igiye gukora ku karubanda. Ikindi, sinye ya gatandatu gatandatu igiye kuza mu bantu. Sinye ya gatandatu gatandatu ni ikimenyetso cya Antikristo, ikimenyetso kiva ku mwanzi Satani. Iki kimenyetso kigiye kuza amano kandi kizaza abantu bakibashyiraho ku gahato. Isi ihindutse ibyorezo, impfu zigiye kuba nyinshi. Mbega isi igiye guhinduka ibyorezo. Ntabwo iki cyorezo twabonye cya COVID ari cyo cyorezo cyonyine tugiye guhura nacyo. Tugiye guhura n'ibyorezo byinshi bikomeye. Ariko mwizere Imana. Gusa ariko aba corona yasize n'ibindi bizabasiga. Mbega muri iyi minsi twagize corona, ngira ngo ndumva neza ibaye imyaka 2-3. Sindi kubuka neza imyaka, niba corona ishobora kuba nk'imaze nk'imyaka nk'itatu, ibiri. Corona imaze imyaka ibiri. Imyaka ibiri corona imaze, hari abantu benshi bayirwaye ndetse benshi baranapfa. Ariko twirengagize ko hari na benshi corona batayanduye. Abo ngabo corona batandiye corona rero n'ibindi ndwara zizabasiga. Izo abo corona itishe, abo corona abatararwaye corona, abataragizwe ingaruka na corona, n'abandi izindi ndwara zizabasiga. Putin azacamo ibyahanuye. Twagize ibyahanuye muri biba bivuga ngo ishyanga rizatera irindi shyanga n'ibindi byinshi. Putin rero azacamo ibyahanuye. Mwezi inzira zanyu, Imana igiye guhagurutsa abana benshi. Mbega agiye guhaguruka abana benshi ab'imyaka 5, ab'imyaka 3, bagiye guhaguruka babwira icyo Imana ivuze. Imana ishimwe cyane kandi Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Murakoze. Ndagira ngo mubwire ngo rero muri iyi minsi turi guhura n'ibintu byinshi bikomeye, ibintu byinshi biri kutunaniza, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muzarya mwiyushya akuya. Abantu benshi bagiye kurya bishya akuya muri iyi minsi. Imana ishimwe cyane. Nicyo ndi kuvuga ngo mweze inzira zanyu, tweze inzira zacu, dukomeze gusenga cyane. Mbese wumvishe ubutumwa muri iyi minsi yakora iki? Ni ugusenga, tugahamagara Imana, ni ugusenga, tukwambaza Imana kugira ngo Imana itugirire neza. Kuko muri iyi minsi nta kindi kintu twakora, nta wundi muti uretse gusenga.
Imana igiye guhagurutsa abana. Mbega Imana igiye guhagurutsa abana bato baze bababwire, abana bato baze babasengere, baze bakora ibitangaza. Imana igiye gukoresha abana bato, abana bagiye kubandura babigisha ijambo ry'Imana, abantu benshi bakizwe. Imana yo mu ijuru tugiye neza, kandi byo ku kwezi kwa gatandatu abakozi b'Imana benshi bagiye kubitumwaho, kandi ibintu ndi kubabwira bigiye gusohora vuba cyane. Bigiye gusohora ku kwezi kwa gatatu, kugiye kuyaniza abantu. Imana yo mu ijuru tugire neza kandi turengere. Murakoze. Rero dukurikijeho agace cya kane cy'ikiganiro cyacu cyo gusengera abarwayi, cyo gusengera abari mu bitaro, cyo gusengera abafite amadeni, cyo gusengera abantu benshi. Reka rero dutangiye dusenga, ariko tutarasenga reka ngira akantu mbabwira. Tujye tuba buri wa gatandatu mukore subscribe, tuzatubaye ikiganiro gishyashya. Imana nidushoboza tuzatubaye ikiganiro cyiza, ikiganiro dusengera abarwayi, ikiganiro mu bitandukanye tubagezeho n'ubuhamya bw'abakozi Imana batandukanye, ndetse n'abakozi Imana yagiye batumaho. Rero mukore subscribe kugira buri wa gatandatu mujye mubona ikiganiro gishyashya. Ndumva rero twatangira dusenga. Uwiteka, uri Imana ishoboye byose, uri Imana igira neza, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ikora, uri Imana ishoboye byose. Ni ukuri nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Iyo uvuze urasohoza, kandi iyo utegetse birakomera. Muri kano kanya gitare cy'amahanga turakwinginze, muri kano kanya wera wa Isiraeli turaguhamagaye kugira ngo uzukore muri kano kanya, ngwino utegeke muri kano kanya, uganze muri kano kanya, werekane gukora kwawe muri kano kanya. Buri wese uteze amatwi kino kiganiro, buri wese ukurikiye iki kiganiro, ubashe kumugirira neza, ubashe kumurengera, ubashe kumutabara, ubashe kumugirira neza. Buri wese wera wa Isirayeli, buri wese data mwiza, abone ineza yawe, abone gukora kwawe. Buri wese abone gukora kwawe no kugira neza kwawe data mwiza. Abafite amadeni nyiringa Imana ubishyurire, abarwayi bakize, abananiwe baruhure, kuko ari wowe data karuhura. Tukuramburiye amaboko rero kugira ngo tugirire neza, tukuramburiye amaboko kugira ngo turengere. Buri wese mu mpande zose z'igihugu, abari hanze y'igihugu bose bagirire neza. Abakuri iki kiganiro barushye kandi bareberewe, basikorora kuko ni wese nitegekane abapfakazi. Iyo ni icyaba rero turagushimye, turaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware. Amen.